muri Werurwe 2020 nibwo Minisiteri y'Ubuzima yatangaje ko mu Rwanda hagaragaye umurwayi wa mbere wa COVID-19. Uwo muntu ni umuturage w'umuhinde wageze mu Rwanda ku itariki ya 8 z'uko kwezi kwa Werurwe. Kuva ubwo leta y'u Rwanda yatangiye urugamba rwo kurwanya icyo cyorezo, dore ko hari hashize igihe kitari gito icyo cyorezo kivugwa mu bindi bihugu. Iki cyorezo cyahise gishyirwa mu byihutirwa guverinoma y'u Rwanda yasanze igomba kwitaho ku buryo bw'umwihariko. Ubwo inama zatangiye ziterana, hafatwa ingamba n'ibyemezo, ababishyira mu bikorwa nabo bagasabwa kwitwararika kugira ngo hatagira ababyina basobanya, bityo icyo cyorezo kigaca abantu muri humye. Mu byemezo n'ingamba byagiye bifatwa, hari byagize ingaruka zikomeye ku mibereho y'abantu batari bake ndetse mu ngeri zitandukanye, ariko ku bari basanzwe bababaye kurushaho bari ab'amikoro make babona icyo gushyira ku munwa ariko basohotse bakajya gushakisha, byabaye nk'ibihumiye ku mirari. Aho iki cyorezo gifatiye intera, byabaye ngombwa ko hafatwa ibyemezo, bamwe batatinye kuvuga ko bikakaye, bimwe muri byo bikaba ari byasabaga abaturage kuguma mu ngo zabo. Muri ibyo bihe bikomeye byiswe gahunda ya guma mu rugo, leta y'u Rwanda yagerageje gutanga ubufasha ku baturage, harimo inama ndetse n'ibiribwa. Imiryango nyarwanda itari ya leta, abafatanyabikorwa mu iterambere ry'igihugu, yasanze idakwiye kubura muri urwo rugamba. Imwe muri yo yakoze ibishoboka, uretse guhindura uburyo bw'imikorere ikagerageza gukomeza ibyo yari isanzwe ifasha abayigana, hari n'iyashakishije amikoro ikora ubukangurambaga mu gukangurira abaturage kumva ububi bw'iki cyorezo ndetse no kukirwanya. Indi muri yo yegera abaturage ibagezaho inkunga zitandukanye. Muri iyi filime mbarankuru turagira ngo tubagezeho ibyo twaganiriye na bamwe mu bayobozi bimwe muri iyo miryango nyarwanda itari ya leta, batugezeho uko bifashe muri ibi bihe bikomeye, batubwira ibyo bakoze, ingamba bafashe ndetse banatanga impanuro kugira ngo abantu bose bakomeze kurwanya icyo cyorezo. Abo twashoboye kugeraho, dore ko no mu bihe twateguye iyi filime mbarankuru ibintu bitari bimeze neza. Ni abayobozi b'imiryango ikurikira: Avega Agahozo, Asoferwa, HDI Rwanda, Legal Aid Forum, Strive Foundation, Duhamik Adri, Bureau Social de Développement, Ihorere Munyarwanda, CCOIB n'ihuriro ry'imiryango igize platform ya Société Civile Nyarwanda. Avega Agahozo ni umuryango nyarwanda utari uwa leta washinzwe kugira ngo urengere inyungu z'abapfakazi basizwe iheruheru na Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Madame Valérie Mukabayire ni presidente w'umuryango Avega Agahozo. Avega Agahozo ni umuryango w'abapfakazi ba Jenoside yakorewe Abatutsi 1994, ni nabo bawushinze. Bawushinze nyuma y'amezi make Jenoside irangiye, mu rwego rwo gufasha abapfakazi kwishyira hamwe, gufatanya kugira ngo bave mu bwigunge, bave mu bujyaha bari barimo, bashobore gufatanya gukemura ibibazo bari bafite. Urebye ni ukugira ngo batangire urugendo rwo kwiyubaka bafite imbaraga, bakoreye hamwe, kuko iyo abantu bakoreye hamwe, iyo abantu bifatanyije, burya hari imbaraga bitera. Avega iba mu mpuzamiryango myinshi, harimo CCOIB, harimo Profam, Ibuka n'izindi nyinshi. Izo ngizo nizo yenda mvuze aha ngaha hafi, na impuzamiryango y'imiryango ikora kurwanya sida, na RAF ikora ku by'amategeko. Ni imiryango myinshi, kuko imiryango buriya ngira ngo byabaje kubona ko bishyize hamwe. Société civile yarabibonye ko imiryango igiye yishyira hamwe irusha kugira imbaraga no gushobora gufatanya na leta no gufasha abaturage. COVID-19 yaje ari icyago, yaje inatunguye abantu, tuyumva gutyo tutanazi urwego izageraho n'uburyo izahungabanya abantu, ikabashyira no mu mibereho itari myiza. Nk'uko rero umuryango n'ubundi inshingano zawo ni ukurebera abapfakazi, kugerageza kubafasha mu bibazo bihari, ari byari bisanzwe dusanganywe, ari n'ibyaba bije bitunguranye nk'uko na COVID yaje. COVID rero ijya no kuza yaje noneho byegereje, ijya kugera inaha mu gihugu kugira ngo tuyibone ko abanyarwanda bayifite, inahungabanya imibereho yabo. Yaje twegereje n'ubundi kujya mu gihe cyo kwibuka mu minsi 100 twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi 1994.
ku buryo icyo gihe cyo kwibuka cyagezemo turi no muri guma mu rugo. Urumva rero abanyamuryango bari mu bihe bitoroshye. Urabona guma mu rugo yashyize abantu mu bihe bitoroshye, abashoboraga gukora ntibakore neza, bari bafite abana babafasha bakora imirimo bakagira icyo bazana mu rugo, nabyo birahungabana. Noneho bikubitiyeho na kiriya gihe n'ubundi cyo kwibuka gisanzwe gihungabanya abantu, usanga bibaye byiza, bibaye ibibi bihuriranye. Twagerageje rero kujya abanyamuryango kugira ngo tubabe hafi mu buryo bwashobokaga, kuko n'ubundi ntabwo byari 100% ngo tubabaye hafi mu bibazo byose bari bafite. Cyambere nkuko n'ubundi twari twagerageje kugira icyo duteganya mu gihe cyo kwibuka, tugerageza kuba hafi kandi tutabegereye. Twakanguriraga abanyamuryango kuvugana ku matelefone, bagahumurizanya. Uwo wari usanzwe usura yenda ukamuhamagara noneho kuri telefone. Kuri ubwo buryo bwose abantu bakumva ko bari kumwe bakoresheje ikoranabuhanga, n'ibyo ryashobokaga ryonyine. Noneho tukanaba muri icyo gihe hagira n'abantu bahungabana, dushyiraho umurongo wa telefone utishyurwa. Noneho uhungabanya akajya ahamagara abajyanama mu by'ihungabana bakamufasha, n'abandi tugira abakangurambaga ku by'ihungabana baba hamwe n'abanyamuryango mu murenge aho batuye. Ibyo byarabafashije muri ubwo buryo. Noneho ibya covid byo twagerageje kugira ngo tubegere, tugire icyo tubateraho inkunga mu byerekeranye n'imibereho, dufatanyije n'abafatanyabikorwa dusanzwe dukorana. Baduhaye ibiribwa dushobora kubagezaho. Abo mu ntara kuko byari bikomeye, twaboherezaga amafaranga kuri mobile money. Barazigira n'utazifite afite umwana uyifite, barazigira. Buriya nabonye telefone imaze gukwira hose, utu dutelefone na dutoya tugura makeya twose na mobile money birimo, hafi ya bose barazifite. Yenda umukecuru cyane udashoboye kubikoresha, abafite nk'umwana cyangwa se n'umuturanyi, ariko twashoboye kuyabagezaho binyuze kuri mobile money. Abi Kigali bo twabagejejeho ibiribwa bifatika, kuko byari byoroshye kuhagenda, ntabwo byari bimeze nko mu ntara. Dushobora gukemura bimwe mu bibazo nyine ibyo bushoboka, nuko twabigenje. Kandi n'ubu ngubu nyine icyo gihe bigitangira twari tuzi ko bizarangira, twari twumvaga covid iza tukayikoraho ikarangira, ariko yakomeje kudukurikirana. Usibye ko yenda tutongeye kujya muri guma mu rugo cyane, ariko n'ubundi yahungabanyije ibintu bitoroshye ibyo abantu abakoraga imirimo ibyara inyungu nayo ikagenda buhoro, ntibabone inyungu nk'uko bagombaga kuyibona. Tukagerageza kugenda tuba hafi gutyo buhoro buhoro, twunganira ugize intege nkeya. N'ubu turacyakomeza kubaherekeza, kandi nibikomeza no kuba nabi tuzakora ibishoboka, ibyo tuzashobora kubafasha tuzabikora. HDI nawo ni umuryango nyarwanda ufite intego yo guha buri muturage amahirwe yo kugira ubuzima yishimiye. Dr. Aphrodis Kagaba, umuhuzabikorwa w'umuryango HDI Rwanda. HDI ni umuryango nyarwanda uharanira ubuzima n'uburenganzira bwa muntu. HDI yatangiye mu 2006, tumaze hafi imyaka 15. Icyorezo cya covid cyaje gitunguranye, nta n'umwe wigeze agitekereza, kandi tugiye kumara nacyo hafi imyaka 2 iyo turebye cyatangiriye. Icyambere twitayeho nuko kidahungabanya ibyo dusanzwe dukora, kuko ubuzima burakomeza. Dukeneye ko abantu bakomeza kubona serivisi z'ubuzima. Dukeneye yuko abakeneye kugira ubumenyi mu kwirinda indwara byakomeza, ndetse bakena no kwivuza, haba mu byo dukoraho bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere, n'ubuzima muri rusange, n'uburenganzira bwa muntu, ndetse n'uburenganzira bujyanye no kwivuza. Icyambere twakomeje kubwira abantu ko serivisi zikomeza, tubakangurira yuko ukeneye serivisi zo kwivuza agomba kujya kwivuza, kuganira n'abandi bose birahira ngo covid ntihungabanye ubuzima uko busanzwe. Nubwo mu by'ukuri byumvikana ko bitoroshye, covid yagiye ingaruka zitandukanye cyane. Hari abo yatumye ubushobozi bagiraga butongera kubaho, ku buryo ushobora gusanga n'ibijyanye no kwivuza bihungabana, kubera ko niba umuntu yari afite amafaranga abona akishyura mituweli, ubwo ko byakomeje kuba ikibazo. Navuga rero ko intervention zacu mu bijyanye no guhangana n'icyorezo direct wenda nazishyira mu byiciro nka 4. Cyambere ni cyo kugira ngo serivisi zisanzwe z'ubuzima bwa buri munsi zikomeze. Tureba uburyo hakorwa ubukangurambaga, abantu bamenye uburenganzira bwabo, korana n'inzego. Tureba uburyo hatagira umuntu uhungabanywa cyangwa se wabuzwa serivisi kubera ko hari icyorezo cya covid, na serivisi zikomeze no gukora. Icya kabiri,
nk'indi miryango yose cyangwa nk'abandi banyarwanda twagize uruhare mu gutabara. Navuga ko muri iki gihe cya covid tumaze gufasha imiryango irenga hafi 3,500 tubahereza ibiryo byo kurya, tubahereza ibiryo. abo mugenera ibiribwa mwabahitagamo Twashingiye kuri groupe zabaye vulnerable cyane. Covid ikurikije ukuntu iteye, hari abantu yahungabanyije. Navuga urugero, dufate nka dukorana, tujye dufasha abakobwa n'abagore bakora umwuga w'uburaya, kubera yuko aho bakoreraga, akazi bakoreragamo, akazi k'utubari, ibyo byose byarahagaze. Birumvikana ko byahungabanye, nta n'abakiriya bakibona, bumva ni itsinda rimwe. Mu matsinda amwe twafashije harimo n'abarimu bakoraga mu mashuri ya privé. Muri cya gihe amashuri yigenga nabo wasanga nta kintu bafite. Ugasanga hari andi matsinda y'abantu bakoraga muri izo secteur navugaga, abakoraga mu kabari, abakoraga indi myuga mu by'ukuri ibasaba yuko baba bagiye gukora kugira ngo babone icyo bashyira ku meza umunsi ku wundi. Twagitoranye iyo miryango, ariko n'abandi basanzwe ari abakene bashobora kuba covid yaratumye ubukene bwiyongera. Twatanze inkunga no kugura ibiryo, haba ibiryo ndetse n'ibifashisho kugira ngo twirinde, gukaraba, kubaka ubukarabiro. Navuga ibyo bikorwa byadutwaye hafi miliyoni zirenga 120. Ikindi twakoze ni ubuvugizi. Birumvikana ko leta yacu mu bihugu byitwaye neza cyane, ndetse yagishyiraho n'ingamba zo gufasha haba gutanga ibiryo kuri ayo matsinda ashaka kubera ahungabanye. Twagiye turebera ayo matsinda yandi dusanga dukora nayo nk'iyi groupe narivuze, kugira ngo bashobore kuba babongera kuri list y'abashobora kubona ufasha, kubera ko dusanzwe tuzi vulnerability yabo kandi dushaka gusobanura n'uburyo covid yabongeye vulnerability. Ikindi ni ubuvugizi ku ngamba zifatwa n'inzego zitandukanye, tureba uburyo za ngamba mu by'ukuri nubwo tugamije gukumira icyorezo, ariko tureba se ntizaba zirimo kugira ingaruka ku baturage, kandi twagiye tubona ko bihinduka. Natanga urugero, muzi ko hari igihe ibyemezo byafatwaga bigomba kubahirizwa iryo joro. Twifatanyije n'imiryango rero itari iya leta, twanditse nyandiko tugeza ku bantu batandukanye tuvuga yuko byaba byiza, nubwo byumvikana ko ubuzima ari ibanze kandi izo ngamba zigomba gufatwa, ariko nibura abaturage bajya bahabwa umwanya wo kubanza kwitegura, kuko igihe bise bishyirwaho hutihuti kandi musigaye mubona ko byahindutse. No kugira ngo noneho n'inzego zibiganireho, hari igihe usanga amabwiriza amwe biturutse urwego rwayavuze ugasanga atandukanye n'ayavuzwe hakurikije abagomba kuyashyira mu bikorwa, kugira ngo byigweho neza, tunarebe koko ntawe buhungabanyije nubwo intention yari nziza. Ubwo rero n'ubuvugizi navuga twakomeje gukora kandi tugikomeje gukora, ndetse no kugira ngo serivisi zikomeze. Turabizi neza ko covid yahungabanyije secteur y'ubuzima. Hari n'igihe utarebye neza wasanga urwego rw'ubuzima rurangariye ko covid gusa wenda hagira ibindi bihungabana. Dukomeza rero kureba kugira ngo nubwo dufite covid, yego tuyiteho, tuyishyireho amaboko, tuyishyireho amaso, tuyirwanye, ariko ntitwibagirwe ko ubuzima bundi bukomeza. Ko abagore bakeneye kujya mu bitaro bakabyara, ko abakeneye uburyo bwo kuringaniza urubyaro babukeneye, ko abakeneye kujya kuvuza indwara, kugira ngo ntitwibagirwe ko za ndwara zindi zose zisanzwe zihari. Dukomeza gukora ubuvugizi. Ikindi ni ukwigisha. Ikigo cyacu nk'ikigo gikora ku buzima, twitaye natwe mu gutanga umusanzu wacu kwigisha, haba ibiganiro kuri radio, twabinyuza mu miyoboro isanzwe ya social media, kuri Twitter, tugerageza gutanga uburyo amavideo. HDI ifite HDI TV, ni umuyoboro dukoresha kuri YouTube, dushyiraho ibiganiro byo kwigisha, twigisha abantu tubasobanurira ko bagomba guhana intera, gukaraba intoki, kwambara agapfukamunwa, ndetse tunashobora dukurikije ubushobozi bwacu natwe gutanga umusanzu kugira ngo abantu koko ibyo bintu babyubahirize. Ibyo nibyo navuga mu by'ukuri ibikorwa twakoze muri kino gihe, kandi dukomeje no gukora kugira ngo turusheho kurwanya kino cyorezo. Uko twemera yuko uko abaturage basobanukirwa, buri umwe wese agafata ingamba zo kwirinda, uko azifata niko twese turinda. Uburezi, ubuzima, guhugura urubyiruko mu by'imyuga, kuruteza imbere, rutozwa umuco wo kwigira, ni bimwe mu by'ingenzi umuryango Strive Foundation wiyemeje ubwo washingwaga mu mwaka w'2003.
Bwana Bernard Muramira ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umuryango Strive Foundation, ariko nanone akaba n'umuyobozi wungirije w'inama y'ubutegetsi ya CCOIB. Strive Foundation ni umuryango nyarwanda utari wa leta, akaba umunyamuryango wa CCOIB. Ni umuryango kugeza uyu munsi ukorera mu turere twa Nyamasheke, Rusizi, Huye, Ngoma, Gatsibo na Rwamagana ndetse n'akarere ka Gasabo, ariko dushobora kongera bitewe n'ubushobozi dufite. Ukaba ari umuryango rero ukora cyane cyane mu birebana na social protection, imibereho myiza y'abaturage, harimo ubuhinzi, harimo kurwanya ubukene muri rusange, harimo gushyira imishinga y'abagore, harimo kwishyurira abana, harimo gutanga amahugurwa, donc harimo ibintu byinshi cyane. So uno muryango rero mu by'ukuri kugeza uyu munsi ufite agenda yo kureba ko umunyarwanda wese akwiye kuba ari mu buzima bushoboka bwiza kandi bukwiye. Mpereye kuri byumbajije by'icyo gihe, no kuvuga guhera mu kwezi kwa gatatu kwa 2020, nk'umuryango rero twaricaye dushaka imbaraga zishoboka zose kugira ngo tugire uruhare nazo dutanga umusanzu mu kurwanya icyorezo. Urumva yo habayeho za lockdown, leta yari kurwana no kuntu ivura abantu, irwana n'uburyo igomba gushyiraho kubahiriza amabwiriza, irwana no gushaka imiti. So natwe twagomba kureba ikintu twakora mu mikoro makeya no gushara igitonyanga ariko mu nyanja, ariko nibura nk'umuryango ntabwo twice ngo turebere. Ni muri urwego rero twashoboye kugerageza gufasha uturere cyane cyane tumwe na tumwe tw'umujyi wa Kigali, tw'akarere ka Nyamasheke cyangwa na Rusizi, akarere ka Rwamagana n'akarere nibaza ko twagerageje gukora ibyo dushoboye. Ntabwo urugero nka Nyamasheke na Rusizi twashoboye gutanga udupfukamunwa twinshi cyane, ngira ngo 30 ku bagenerwabikorwa, ko niho dukorera cyane kuri buri muntu. Oya, muri rusange benshi, ubwo numva ni bwinshi cyane. No, 30,000 do kuvuga ngo bari benshi abantu. Hanyuma dutanga amaradiyo ku bana bari mu rugo kugira ngo bige, tubaha amaradiyo kugira ngo abana bo muri Nyamasheke na Rusizi ariko bari muri programme yacu gusa. Hanyuma tugerageza no kufatanya n'uturere dushaka ibiribwa, hombi twagiye tubaha ibiribwa ku buryo navuga yuko twagerageje ko dushoboye ibiribwa bitandukanye. Twashoboye gufasha akarere ka Rusizi mu gushaka sanitizer kuri centre yavuraga covid mu murenge wa Nkombo. Twashoboye kubaka sanitizer mu murenge wa Ruharambuga, aho ni kuri ubwogero. Twubatse sanitizer ku murenge wa Kimisagara ku mashuri ya primaire. Twatanze ibiribwa mu turere tugenda ku Nyamasheke na Rusizi n'ubundi, ndetse na nyuma yaho tuganiriye n'akarere kari gafite ikibazo gikomeye cyane cy'abarimu bigishaga amashuri ya prive bari barabuze akazi burundu. So twashoboye kubashyikiriza iyo ibiribwa by'umwihariko, ariko nyuma mbere yaho twatanze ibiribwa mu karere byashoboraga kuba byafasha akarere kugira ngo gahangane n'imiryango idafite amikoro. Ni inshingano zacu, nta nubwo ari ikintu cyo ngo turagira, ariko ni inshingano zacu z'uko dushyigikira akarere cyangwa se leta muri rusange aho bishoboka. Twarakomeje rero, ntabwo twagarukiye aho ngaho, twanakomeje gushyiraho za sono mobile mu karere ku mujyi wa Kamembe na Nyamasheke. Nibiya butumwa bugenda buvugwa. Yego, aho imodoka ziba zizenguruka umujyi cyangwa zizenguruka mu henda Nyamasheke zibutsa abaturage kwirinda covid, ibimenyetso, ibyo ukwiye gukora. Tukiri aho rero ku bufatanye na Union Européenne nanone twashoboye n'indi miryango 3 dufatanyije, twashoboye ariko Strive yari headinze, twashoboye gutanga ibiribwa mu turere tw'umujyi wa Kigali n'akarere ka Rwamagana ndetse na Karubavu. Ibiribwa bifite agaciro ka miliyoni 150 cyangwa 156 ya gutyo. Kigizwe n'iki buriya? Byari ibintu byinshi, byabaga ari umuceri, ari ibishyimbo, ari ifu y'igikoma, ari isukari, ari amavuta, ari n'amakara. Donc twageragezaga gukora ibishoboka byose kugira ngo abantu bashobore gupushinga. Legal Aid Forum iri huriro ry'ubufasha mu by'amategeko ryashinzwe muri 2006. Maître Jean Paul Ibambe ni umukozi ushinzwe gahunda mu muryango Legal Aid Forum.
akaba ari umuryango ugizwe n'indi miryango igera muri 38, ni ihuriro ry'imiryango igera muri 38 ikorera mu Rwanda, imiryango itari iya leta. Hari imiryango yo mu Rwanda, hari imvamahanga, hari ishingiye ku idini, hari ibigo bya kaminuza ndetse n'ingaga nk'urugaga rw'abavoka, ndetse n'imiryango iharanira uburenganzira bw'abakozi nka za Ancestral n'izindi. Tukaba icyo duhuriyeho cyangwa se imiryango yose ihuriyeho ari uko mu nshingano zayo habamo gutanga ubufasha mu by'amategeko. Inshingano zacu nini navuga ko zikuye mu bice 3 cyangwa 4. Icya mbere hari uko gutanga ubufasha mu by'amategeko, ndetse hakaza ibijyanye no guteza imbere uburenganzira bwa muntu, hakaba ikijyanye no kubaka ubushobozi mu buryo bubiri. Hari ukubaka ubushobozi ku banyamuryango, ariko noneho hakaba no kubaka ubushobozi ku bijyanye n'ubumenyi, capacity building. Ariko ku banyamuryango ho habaho no gushaka uburyo ki babona inkunga cyangwa se uko babasha kwiyubaka nk'ibigo. Icyorezo cya corona gifite uko cyagiye kibangamira abantu n'imikorere, ndetse hari aho byabaye ngombwa ko guverinoma isaba ko abantu bose baguma mu rugo, ariko kuko bari bariho kandi wenda ibibazo cyangwa se serivisi dutanga abantu bakomeza kuzikenera, byabaye ngombwa ko dushakisha uburyo ki bwo gukomeza gufasha abantu no gutanga izo serivisi, kabone n'ubwo abantu bari muri guma mu rugo. Ahangaha wenda navuga ngo tuvuge ntanze nk'urugero mu byo dukora harimo kwigisha abantu uburenganzira bwabo no kwigisha amategeko. Ubusanzwe twajyaga tubikora dukoresheje inama, tukajya aho abantu bari tukabasanga aho ngaho, ariko byabaye ngombwa ko dukoresha cyane ikoranabuhanga. Ari nayo wenda twagize amahirwe kubera ko mbere y'uko n'icyorezo cya corona kiza twari twaratekereje ku ubwo buryo bwo gufasha abantu dukoresheje ikoranabuhanga ku buryo babasha kubona serivisi dukora, bitabaye ngombwa ko bava aho bari ngo bakora ingendo, bata imibyizi yabo, batakaze impamba cyangwa se n'amatike baze gusaba serivisi baje kugisha inama mu by'amategeko n'urugero. Ibyo wenda bikanahuzwa n'uko hari n'ikibazo cy'uko abenshi mu batanga serivisi nk'izi ngizi dutanga zijyanye n'ubufasha mu by'amategeko cyangwa se ubutabera, abantu usanga benshi bashaka kugira ngo bazibone mu buryo bw'imbonankubone, ariko ugasanga kubigeraho muri ubwo buryo biragoye. Ariyo mpamvu dukoresheje ikoranabuhanga. Twari tugendeye ku bushakashatsi twakoze mu 2017 tuza kubona ko harimo ibyo bibazo by'uko hari abantu batabasha kutugeraho cyangwa se bakatugeraho bavunitse cyane ku buryo n'icyo yarengeraga gishobora kubaho ubwo kugira ngo abigeraho bishobora no kumutwara ikiruta icyo yarengeraga. Duza gusanga rero hari uburyo abantu bashobora kutubona bakoresheje ikoranabuhanga. Dushyiraho umurongo w'845 aho abantu bahamagara ku buntu bakabasha ku uwo murongo twashyizeho amategeko akora ku buzima bwa buri munsi bw'abanyarwanda. Kurya umuntu arahamagara akabanza kumva amategeko, n'urya niba ahamagara kumva amategeko atandukanye ari ku uwo murongo, cyangwa se agakanda akanyenyeri 845 nabwo agasoma amategeko mu buryo bwanditse. Ariko kandi iyo atanyuzwe cyangwa se yumva akeneye ibindi bisobanuro, hari uburyo akurikiza amabwiriza ku uwo murongo akaba yasaba kuvugana natwe, kubera ko dufite call center cyangwa se abajyanama mu by'amategeko bashinzwe guhamagara abantu basabye kuvugana natwe banyuze kuri uwo murongo. Ubwo rero mu rwego rwo guhangana na corona cyangwa se n'ingaruka zayo, byabaye ngombwa ko abakozi bacu bakora muri call center basanzwe batanga ubwo bufasha umunsi ku wundi, biba ngombwa ko bakorera mu rugo ariko bagakomeza gutanga izo serivisi. Ku buryo niba nibuka neza mu mibare dufite nko mu gihe cya lockdown, cya gihe abantu bose bari muri guma mu rugo, twabashije gufasha abantu bagera mu 130 babashije kubasha n'ubundi byagaragaye ko bakoresheje uwo murongo bakabasha kubona amategeko bagasoma bakayumva. Ndetse dufite abantu bagera mu 23 twabashije guhamagara muri icyo gihe. Abakozi bacu bahamagaraga bakoresheje rya koranabuhanga, bagahabwa serivisi z'ubujyana mu by'amategeko, bakageraho boherezwa bakasobanurwa cyangwa se akagira ubundi bufasha bahabwa, kuko nk'ibibazo biba byihariye byo tubiha n'abanyamategeko b'ubuntu bakabunganira.
ibyo bintu rero twabashije kubikora dukoresheje ikoranabuhanga muri icyo gihe kijyanye na lockdown. N'ubu ngubu kandi ubona bisa nkaho bikomeye, hari uturere tumwe na tumwe usanga turi muri guma mu rugo, uwo murongo uracyakomeza kubafasha. Ahanini icyo twagiye tugikora twifashishije ikoranabuhanga, kubera ko dufite serivisi ifasha impunzi, itanga ubufasha mu by'amategeko ku mpunzi. Mu mpera z'umwaka ushize mu kwezi kwa 12 twabashije kugenera impunzi z'abarundi ndetse n'abandi banyarwanda batuye mu karere ka Huye batishoboye, twabagejeho ibikoresho by'isuku, amasabune, umuti usukura intoki, ariko n'ibiribwa, kuko urumva ni mu bihe bitoroshye. Watekereza ku muntu utari nk'umunyagihugu nk'impunzi uko abayeho mu gihe noneho aho yajyaga guca inshuro cyangwa se ajyaga gushakisha umubereho atabashije kujyayo kubera nyine ingaruka z'icyorezo cya covid. Twarabafashije nubwo byaje ari inyunganizi cyangwa se ari serivisi yindi yongera kuri serivisi y'ingenzi dusanzwe tubaha ijyanye n'ubufasha mu by'amategeko. Gufasha abaturage kwiteza imbere kandi ku buryo burambye, kubashishikariza gushinga amashyirahamwe no kwihuza muri za koperative n'amatsinda y'abahinzi borozi ni zimwe mu nkingi umuryango Duhami Cadre wubakiyeho. Ubwo abantu barahejejwe mu ngo kubera kwirinda icyorezo cya COVID-19, n'uyu muryango ntiwasigaye inyuma. Bwana Innocent Benineza n'umunyabanga nshingwabikorwa w'umuryango Duhami Cadre. Duhami Cadre ari umuryango nyarwanda uharanira iterambere. Ubu tukaba dukorera mu turere 15 tw'u Rwanda, dukora mu nzego zitandukanye, duteza imbere ubuhinzi, ubworozi, ibyerekeranye n'imirire myiza, uburezi, kubungabunga ibidukikije, ibikorwa remezo mu buhinzi, uburinganire n'ubwuzuzanye. Muri make dukora ibikorwa biteza imbere abanyarwanda muri rusange. Mu rwego rwo kurwanya COVID-19, Duhami Cadre ibikorwa yakoze nabishya mu nzego 3. Ubwa mbere mu rwego rw'akazi ka buri munsi twafashe ingamba ziriya twigishwa buri gihe, abakozi bakamara agapfukamunwa, tukagira umuti wo gukaraba ahantu hose, mu biro, mu modoka zose. Abakozi bacu kandi tukabakingiza, dukunze bamwe barikingije, ariko dukunze kubakoresha isuzuma test, rapid test ya COVID-19. Abakozi bacu bose akenshi nka 2 mu kwezi tubakoresha amatest kugira ngo tumenye uko bahagaze. Ikindi hari n'abakorera mu rugo kugira ngo babe bakeya mu kazi. Noneho ubwo n'urwego rwa mbere. Urwego rwa kabiri navuga ko twagiye dukora ibikorwa byo gusobanurira abaturage aho dukorera mu turere dukoreramo byo kwirinda. Izo ngamba zose tugenda tuzigisha, ndetse no ku maradiyo tujya dutanga ibiganiro ku maradiyo, ndetse tugakoresha na za megafone tugenda tubabwira za mikoro, ndetse twagize n'umwihariko wo gutanga message kuri za telefone dukoresha SMS tubwira ubutumwa bugufi. Twabikoze muri Gakenke, twabikoze muri Rulindo, ku buryo twagiye dushishikariza abantu kurwanya iki cyorezo cya covid dukoresheje ubutumwa bugufi, ndetse twageze n'abo tubagurira telefone kugira ngo bajye babona ubwo butumwa bugufi kuri telefone. Aho twagurira telefone zirenze 500. Igice cya gatatu nicyo gutanga ibintu bifatika. Nabwira ko nko mu karere ka Bugesera, Gatsibo na Nyaruguru twatanze amafu, sosoma n'agahunga by'agaciro k'amafaranga miliyoni 68 ku miryango 3,900 kugira ngo bashobore kubona ibiribwa, kuko abenshi ino covid yatumye abantu bamwe bakena, ibiribwa biragabanyuka, kandi muri covid bavuga ko n'umuriro wo kugereza kugira ngo umubiri ukomere urwanye icyo cyorezo. Usibye ibyo kandi hari n'amafaranga arenze miliyoni 80 twagiye dutanga kuri za telefone ku batuye Gakenke na Huye, anyuye muri za telefone akoresheje ubutumwa buto bwa mobile money, kugira ngo babone amafaranga, imiryango ibone amafaranga yo kwifashisha ubuzima bwabo bwa buri munsi, bagura ibiryo, bayakoresha n'ibindi bibafitiye akamaro. Tukaba dufite abakozi rero bagiye bakurikirana icyo gikorwa, ku buryo bagiye bakurikirana n'imikoreshereze y'ayo mafaranga twagiye dutanga dukoresheje ubutumwa bugufi kuri telefone. Kandi usibye n'ibyo, n'abatari bafite telefone bamwe twarazibaguriye kugira ngo bajye bashobora kubona uko bakira amafaranga twohereza
mu rwego rwo kurwanya ino COVID-19. Twafataga n'inzego z'ibanze tukareba abakennye kurusha abandi. Abakennye kurusha abandi nibo babonaga ayo mafaranga. Gutoranya rero abazayabona twafatanya n'inzego z'ibanze kuva ku karere, ku mudugudu no ku kagari, tukabona kubona amalisiti y'abantu bafite ubukene kurusha abandi akaribo duhaye amafaranga. Bureau Social de Développement ni umuryango utari uwa leta washinzwe mu mwaka w'1992. Mu ishingwa ryawo uyu muryango wihaye inshingano yo gufasha abantu bari mu bibazo by'ubukene bakagira imibereho iboneye. Intego rusange yawo akaba ari uguteza imbere imibereho n'ubukungu bw'abaturage. Madame Yvonne Mutakwasuku ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umuryango Bureau Social de Développement, ariko nanone akaba ari presidente w'inama y'ubutegetsi ya CCOIB. Bureau Social de Développement ni umuryango washinzwe mu 1992 ushingirwa mu karere ka Muhanga. Icyo gihe byari bikiri prefecture ya Gitarama. Ubu uyu munsi ukorera mu turere dutatu tw'igihugu. Akarere ka Muhanga dukorera mu mirenge 6 kuri 12. Mu karere ka Kamonyi turi mu mirenge 2 ndetse no muri Nyamagabe turi mu mirenge 2. Intego nyamukuru rero ni ugufasha imiryango itishoboye kwifasha, ariko twinjirira cyane ku mwana ugeze mu gihe cyo kwiga. Ni ukuvuga ngo twe dufasha cyane umwana kugira ngo agume mu ishuri. Kugira ngo ibyo bishoboke tureba impamvu zose zatuma umwana ata ishuri cyangwa atabasha kwiga neza uko abyifuza. Ni muri ubwo buryo ibikorwa byacu byerekera cyane aho ngaho. Tukagira rero ibikorwa biri mu byiciro bibiri. Bimwe bigaruka kuri wa mwana twasanze mu muryango we, ikindi cyiciro kikaba icyo kongerera ubushobozi umuryango we kugira ngo n'igihe twaba tutagihari ababyeyi bazakomeze kwita ku nshingano za kibyeyi. Mu gihe cya gahunda ya Guma mu Rugo cyane niho mpera, kuko ariho twahereye mu kwezi kwa 3. Bitunguranye tukibona twese tugomba kuguma mu rugo. Bigira ingaruka rero kuri babandi ba mikoro make. Twagerageje gufasha imiryango, twabikoze mu byiciro 4, ariko ibyo byiciro byose uko ari 4, 3 byagarukaga cyane ku banyamuryango bacu. Abandi twitayeho ku busabe bw'akarere ka Nyamagabe n'abaturage bo ku Kigeme, kuko nabo bagize Guma mu Rugo yihariye. Navuga rero ngo muri rusange twafashije imiryango 3,118. Iyo miryango yari irimo abantu bageze ku 17,200. Ubufasha bwacu rero bwagarukaga cyane ku biribwa, ku buryo twatanze ibishyimbo, dutanga umuceri, dutanga n'akawunga. Kuri ibyo 17,000 rero n'abantu 200, ni ukuvuga ngo buri muntu twamugeneraga ibiro 2 by'umuceri, ibiro 2 by'akawunga n'ibiro 2 by'ibishyimbo. Ubwo rero bitewe na buri muryango ubunini cyangwa ubugari bwawo nibyo byakubwaga kugira ngo buri muntu amenye ibyo atwara. Navuga rero ngo muri rusange twaguze toni zigeze mu 104, kuko twatanze toni 34 n'ibindi biro hafi 500 kuri buri kiribwa navuze: umuceri, ibishyimbo n'akawunga. Hanyuma kandi twatanze n'amasabune. Hari amasabune tujya twita imiti. Buri muntu nanone twamuhaye umuti w'isabune. Bivuga ngo twatanze imiti y'isabune igera ku 17,200. Ibyo byose twabikoreye nk'uko nabivuze babagenerwabikorwa bacu. Hanyuma haza kubaho umwihariko w'abaturage bo ku Kigeme bagezweho na Guma mu Rugo by'umwihariko. Ikindi twakoze, twatanze udupfukamunwa ku bana 1,500 bari muri ya gahunda yo gukurikirana amasomo. Icyo gihe byari ukugira ngo tubafashe
kujya gukurikirana bya biganiro byari byarateguwe na REB. Twaje gusanga nubwo byari biteguye neza tunabishima cyane, ariko hari abana badafite radiyo wabo, hari n'abandi badafite televiziyo, bakirirwa bagenda. Nka biro sosiyale rero twaravuze tuti abana basanzwe bakorana na biro sosiyale kuri za kantine communautaire, reka tuhashyire radiyo, tuhashyire na televizeri, hanyuma habe n'umukozi ujye ufasha abana gukurikirana ikiganiro, narangiza aze no gutanga ikindi kiganiro ku burere mboneragihugu. Ni ukuvuga ngo muri icyo gihe rero kuri za kantine uko ari 9 twaguze televizeri 9 na radiyo 9, bagakurikirana ibyo biganiro aho batumvise neza. Buri munsi twakiraga abana 30 kugira ngo kuri kantine imwe. Ni ukuvuga ngo kuri kantine 9 habaga hari abana 270. Bakagenda rero basimburana muri bwa buryo bwo guhana intera kugira ngo birinde. Ikindi twakoze navuga ngo twakomeje n'ibikorwa. Twagize amahirwe umufatanyabikorwa wacu yumva gahunda uko zimeze n'ibibazo abaturage bafite, hanyuma akomeza kudutera inkunga. Ni muri ubwo buryo navuga ngo twishyuye mituweli de sante ku bantu 4,000 kuri buri karere. Ni ukuvuga ngo ni 12,000, kuko twaravuga ngo umuntu ashobora no kurwara n'indwara yoroheje cyangwa se na covid ubwayo ntabone uburyo bwo guhita yihutira kujya kwa muganga. Iyo miryango rero twarayishyuriye. Hanyuma twakomeje n'igikorwa cyo kubaka ishuri twari dufite, twatangiye hano muri Kamonyi ahitwa i Masaka Urugarika. Hanyuma twatanze n'inka ku baturage bagombaga kuzihabwa zigeze kuri 80. Ibyo byose byari mu kongera ubushobozi, ariko tunababwira ngo nubwo ubuzima bukomeje, ariko tugomba no kwirinda kandi tugakomeza tukabaho kandi tukabaho neza. Nyuma y'uko jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka wa 1994 irangira, bamwe mu bagore yagizeho ingaruka bishyize hamwe bashinga uyu muryango. Ubu bikaba bifite ibikorwa bitandukanye biteza imbere umunyarwandakazi, harimo kubigisha umwuga w'ubudozi n'ubundi bukorikori. Uyu muryango nawo uhagurukiye urugamba rwo kurwanya icyorezo cya COVID-19. Bwana Apollinaire Nshimiyimana ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umuryango Asoferwa. Asoferwa ni amagambo ahiniye, mu magambo arambuye ni Association de Solidarité des Femmes Rwandaises. Ni umuryango nyarwanda utari uwa leta ugamije inyungu rusange. Watangiye mu mpera z'1994, utangizwa n'abagore 30 bishyize hamwe. Bari abagore bafite impuhwe, bafite ubushake bwo gufasha abari basizwe mu kaga na jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Batangira babafasha uburyo bunyuranye, ari ukubashakira imiti, babakorera ubuvugizi, ari ukubashakira aho bahenge ku musaya, ari ukubashakira amafunguro, ndetse ubundi ubufasha muri rusange bw'ibanze bunyuranye. Asoferwa nuko yatangiye, ariko ikomeza ikora mu bikorwa bijyanye n'imibereho myiza y'abaturage n'iterambere muri rusange, yita cyane cyane ku mugore, umwana, abantu bakuze n'andi matsinda y'abantu yugarijwe n'ibibazo ku buryo bw'umwihariko. Icyicaro cyayo gikuru kiri mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kimihurura. Niho Asoferwa ikorera, ariko ikagira ibikorwa hirya no hino mu ntara. Ubundi Asoferwa ikorera mu gihugu hose, ariko by'umwihariko ubu bikorwa biri mu karere ka Gicumbi, mu karere ka Kamonyi, mu karere ka Bugesera, ndetse na hano mu mujyi muri Gasabo. Icyorezo rero cya coronavirus nk'uko mubizi cyasakaye ku isi yose, mwatu Rwanda ntabwo twasigaye. Na mbere ko batangaza guma mu rugo, twagiye dukurikirana amakuru uko icyorezo kigenda kiza, uko kigenda kiba imbogamizi rusange ku baturage bose, natwe tujyanamo na leta. Mu byo twakoze rero ku buryo bufatika,
twabanje gukora amafishe y'umwihariko ajyanye no gukangurira abaturage uburyo bwo kwirinda. Uburyo bwo kwirinda ngira ngo twese tubuziranyeho, niyo sensibilisation twakoraga. Aho rero nkuko mbikubwira twajyanyemo na leta mu duce tunyuranye dukoreramo, haba kubakangurira dukoresheje indangururamajwi, haba kubakangurira gukora ubukangurambaga biciye mu biganiro binyuranye tugenda tugirana n'ayo matsinda dukorana nayo hirya no hino, ko dufite abantu basaga ibihumbi 12 duseriva, dukurikirana, duha ubufasha. Abo rero twagiye tubakangurira kwirinda. Hanyuma nta nubwo twagarukiyeho, twararebye tutese nk'umuryango wa societe civile turaza kubyitwaramo dute, kuko bitangira no kubona utudupfukamunwa byari ikibazo. Twahise tuba rero kwikubitiro mu bambere, kuko Asoferwa ifite atelier de couture hano i Remera, ahantu hadoderwa imyenda. Tubifitemo experience kuva 1995, tudoda imyenda inyuranye, tugatanga n'amahugurwa. Birumvikana, donc hari amahugurwa dutanga, hari ukudodera ibigo binyuranye, harimo amashuri, harimo n'ibindi bigo byaba bikeneye imyenda. Dushingiye rero ku bikoresho dufite, amamashini arenga 100 ndetse n'abakozi bafite experience, twihutiye kujya muri Rwanda FDA kugira ngo dusabe uburenganzira tubone lisansi yo kuba natwe twakora udupfukamunwa. Icyemezo ni muri urwo rwego rero Asoferwa nayo yasuwe, isurwa na Rwanda FDA, abakozi bayo baraza baradusura aho dukorera, baduha lisansi ndetse bafata sample bijya muri laboratoire, batwemerera kuba twakora udupfukamunwa. Tubona icyo cyemezo cyo gukora udupfukamunwa, dutangira rero gutyo kwinjira mu nganda zikora udupfukamunwa hano mu gihugu. Dukora udupfukamunwa, dufasha abo beneficiaire bacu, abagenerwa bikorwa bacu, ariko dufasha n'indi miryango ya societe civile kuba yabona udupfukamunwa kugira ngo ijye gufasha abagenerwa bikorwa bayo. Urugero nabaha, CCYB bwayo nk'umunyamuryango, muzi ko Asoferwa ari umunyamuryango wa CCYB, twabakoreye udupfukamunwa turenga 10,000. Urumva urwo n'uruhare narwo ruremereye kugira ngo bajye gufasha abaturage, abagenerwa bikorwa kwirinda. Hanavuga nanone nk'umuryango impuzamiryango nayo tubereye abanyamuryango, Profam twese hamwe nabo tumaze kubakorera mu byiciro 2 bitandukanye ubupfukamunwa nabwo busaga 10,000. Ndetse hari nubwo twakoze tubohereza mu bihugu byo hanze nka Sudan, Darfur, twohereje ubupfukamunwa urenga 2,000. Ndetse n'ubu turacyakomeza gukora ubupfukamunwa kugira ngo baba bashoboye kuza bakabugura, babugure, babujyane, bajye kubutanga hirya no hino kandi ku mafaranga makeya. Ndetse natwe babagenerwa bikorwa bacu, urumva ubwo wahaye bwa mbere bisaba yuko bongera kugira ngo barusheho kwirinda. Iyo domaine rero nayo twayigiyemo cyane, ndetse tuyigiramo umwihariko mu rwego rwo gufatanya na leta, rwo gufatanya n'abandi bafatanya bikorwa bari muri iki gikorwa cyo kurwanya COVID-19. Ikindi navuga twakoze ntabwo twagarukiyeho, muzi yuko hari mu Gatsata tuhafite abagenerwa bikorwa, abagore ubushobozi buke bagera ku 120 bibumbiye mu makoperative 3, bahabohereraga agaseke n'ibindi bijyanye nako by'ububoshye. Ntabwo rero byashoboye gukomeza, haba mu gihe cyaguma mu rugo. Birumvikana uwaboheraga mu rugo ntabwo yabonaga uko ageza ku isoko ibyo yakoze. Baba na nyuma yaho bafunguriye, baba baboheragaho, babohaga n'ubundi ari bake kubera ko bagombaga guhana intera. Byagize rero ikibazo ku miryango yabo nabo ubwabo, ko ntibabonye icyo kurya amafunguro nk'uko byari biteganijwe. Habaye kubakorera ubuvugizi, leta ikora uko ishoboye, guverinoma y'u Rwanda dushimira ikora uko ishoboye, ibabonera ibyo kurya. Ariko natwe nk'umuryango nyarwanda utari wa leta, twabashakiye ibishyimbo, tubashakira amavuta, tubashakira umuceri, turabashyira kugira ngo babone amafunguro, be kuba bagira ibibazo binyuranye kandi duhari.
ibyo rero twagiye tubifatanya turabikora. Kugeza ubu rero turacyari n'ubundi mu bukangurambaga. Ejo bundi nibwo narinde muri icyo kigo cya Gatsata dukora mobilisation, dukora ubukangurambaga tubwira abaturage gukomeza kwirinda, ariko tubwira n'abagenerwabikorwa kugira ngo bakorere mu ngo. Niba nahura hajye haza 1 2 3 bahure ari ibikorwa byabo bazanye bitangwe bigira ubyakira, abandi basubire mu ngo zabo mu rwego rwo kwirinda ingendo, kugabanya ingendo. Ibyo rero n'ubundi n'ahandi mu bagenerwabikorwa tuzakomeza tubikore, kandi n'uwakenera udupfukamunwa yatwiyambaza. Ikindi nababwira nuko utwo dupfukamunwa dukora birumvikana turagurishwa tuvamo amafaranga. Asoferwa rero ntabwo ari umucuruzi nk'abandi bose bagamije inyungu. Iyo ayo mafaranga abonetse n'ubundi adufasha mu gukora ibikorwa by'inyungu rusange, haba kuba twafasha nk'abakeneye ibiryo ku buryo bwihariye, amafunguro, haba kuba twakomeza ubukangurambaga. Ibyo byose bigenda bidufasha. Ni amafaranga rero agaruka n'ubundi mu bukangurambaga abonetse. Ihorere Munyarwanda ni umuryango utari wa leta washinzwe mu mwaka wa 1999 ukaba umaze igihe kitari gito ushyira mu bikorwa ingamba zo kurwanya ubukene. Mu by'ingenzi uyu muryango ukora hari uguteza imbere uburinganire hagati y'umugabo n'umugore, gukangurira imiryango imirire myiza, kurwanya ihohoterwa, kurwanya ubwandu bw'agakoko gatera sida, uburezi, kwita ku bidukikije, amahoro, guhuza ibikorwa hagamijwe kuzamura imibereho y'abagenerwabikorwa b'umuryango no gukora ubuvugizi hagamijwe iterambere rirambye. Bwana Aimable Mwananawe ni umuhuzabikorwa w'umuryango Ihorere Munyarwanda. IMRO ni umuryango nyarwanda ugamije guteza imbere ubuzima, ifite nk'inkingi ebyiri nyamukuru cyangwa se secteur ebyiri ikoreramo, harimo secteur y'ubuzima ndetse n'iya justice, ubutabera. Urwego rero rwa santé harimo ibikorwa bitandukanye dukoramo, no mu rwego rw'ubutabera tukaba dukorera mu turere 15. Ibyo twakoze ni byinshi, harimo ubuvugizi cyane cyane kugira ngo za groupe ziri vulnerable duha service cyangwa izo twita key population bashobore kuba bahabwa ubufasha, cyane cyane mu kubona ubufasha bw'ubuvuzi, kuko urabizi hari igihe habaye igihe cya lockdown bakanirwa no kuba bajya kwivuza. Bamwe mu babeneficiaire lockdown guma mu rugo, hakaba muri abo babeneficiaire harimo bamwe muri bo hari ababana n'ubwandu bwa sida, bityo iyo badashoboye kubona umwanya wo kujya gufata ya miti igabanya ubukana, urabyumva neza ko bazahazwa. Ibyo rero twashoboye gukora ubuvugizi kuri Minisiteri y'Ubuzima kugira ngo habe ubufatanye no kugira ngo bashobore kuba abarembye bashobora kuba bagezwa kwa muganga. Byagiye biba hamwe na hamwe naho bitabaye hose, ariko byarabaye. Ikindi nuko aho wasangaga bitageze bahuraga n'ibibazo bikomeye, na kuvuga ngo icyorezo cyabagezeho ingaruka zitari nziza. Ikindi mu byo twakoze usibye ubwo buvugizi, hakozwe nanone n'ubuvugizi ku rwego rwa leta kugira ngo bashobore nabo kuba considered, ubwo ndavuga key population, kugira ngo babe considered muri ya program bagenerwabikorwa muri gahunda ya biriya byiciro by'ubudehe. Urabizi ko hari ibyiciro byagiye bivuga ko byabona ubufasha, ariko wasangaga nk'abo ba key population harimo aba sex workers, MSM, usanga ibyo byiciro ntabwo byagaragaraga muri bya byiciro by'ubudehe nyirizina. Ikindi nuko twashoboye gukora ubwo buvugizi kugira ngo bakonsidere n'ibyo byiciro bindi, kuko wasangaga mu itangazo uturere twari twahawe ntabwo ibyo byiciro byavugwagamo, kandi wajya kureba ugasanga muri societe bagiye bafite akato bahabwa kihariye muri communauté nyarwanda, mu muryango nyarwanda. Wasangaga muri ibyo byiciro badatekerezwa, ariko itangazo rya Premier Ministre riza kuza rihindura nanone rivuga ko n'ibindi byiciro nako mu rwego rwa Minaloc baha instructions mu turere ko n'ibindi byiciro babyitaho.
yego ntibabaye specific ariko akanini wasangaga ari byo baro bavuga kuko twari twamaze kwandika petition igaragaza ubuvugizi kugira ngo ibyo byiciro nabyo byitabweho kimwe n'ibindi. Ibyo twabikoze dufatanije n'indi miryango ari IMRO, NGO Forum, HDI na GLID n'indi miryango itandukanye na SSYB na societe civile kugira ngo ibyo byiciro bishobore kwitabwaho. Ibyo rero byatanze impact nziza kuko hari aho bafashijwe, ariko nanone muri ubwo buvugizi banadusaba ko natwe twakwishakamo amikoro n'abafatanyabikorwa bacu cyangwa se n'abaterankunga bacu kugira ngo dushobore kugera kuri ibyo byiciro bigoranye kugeraho. Ntabwo rero twahise duhagarara aho bamaze kubitubwira, twashakishije inkunga muri Union Européenne bashobora kuduha ubufasha butari bunini cyane ariko bwafashije kuko twashoboye kugera ku miryango igera mu 2500 famille. Ni ukuvuga ngo nimba ari sex worker afite n'abana, hari abo wasanga bafite abana, abona ukuvuga ngo imiryango 2500 byabonye ubwo bufasha. Ngira ngo biragaragara no muri raporo twabasharinze mwarayibonye. Bigaragara ko nk'imiryango ya societe civile twagize uruhare mu correspondinga kuri need, kuri besoin, yari ku byifuzo byari byagaragaye mu banyamuryango. Ikindi twakomeje gukora ibijyanye na awareness ni ubukangurambaga binyuze kuri social media, aho kuri imbuga nkoranyambaga hariho za messages za COVID zo kubwira abanyamuryango ko bakwirinda COVID. Icyo nacyo cyarakozwe kandi cyagezweho na n'ubu kigikorwa kuko cyo turacyagikomeza kuko urabizi ko inama face to face ziriho zigorana, ariko ubwo buryo bw'uburyo imbuga nkoranyambaga buriho burakoreshwa kandi buriho buratanga umusaruro kuko urasanga bariho bakurikiza amabwiriza bariho bahabwa na Minisiteri y'Ubuzima. Ikindi ni ubukangurambaga mu banyamuryango nabwo bwarakomeje, ndetse naho tuvuga ngo COVID irahari ariko hari izindi serivisi z'ubuzima wasangaga zarazahaye, cyane cyane mu rwego rwo kurwanya icyorezo cya sida. Byabaga ngombwa ko nabo twongera kubakangurira ko COVID naho ihari ariko n'icyorezo cya sida naho cyagiye bagomba gukomeza kwirinda. So ibyo ni bimwe mu bikorwa byagiye bikorwa bitandukanye. Twanashoboye nanone no gufatanya n'indi miryango ya societe civile mu gufasha groupe noneho ziri vulnerable zindi, cyane cyane abadamu ndetse n'abagizweho n'ingaruka za jenoside. Abo nabo imiryango twarayisuye tuyiha ubufasha bujyanye n'ibiribwa. Muri ibyo biribwa habaga harimo umuceri, amata, ibishyimbo, cooking oil, porridge, toilet, yari package twabahaga ikaba yabasunika iminsi. So ibyo rero ni bimwe mu bikorwa twakoze kandi twumva ko tuzakomeza kubikora uburyo nibudukundira. Umuryango SSYB ari nawateguye iyi filime mbarankuru ni ihuriro ry'imiryango nyarwanda itari ya leta ishyigikira ibikorwa by'amajyambere y'ibanze. Muri iki gihe igizwe n'imiryango 43 ikorera hafi mu turere twose tw'u Rwanda. Nubwo imiryango igize ihuriro ifite ibikorwa bitandukanye, ubuvugizi kuri politiki z'ubuhinzi n'ubworozi ndetse n'izishingiye ku miyoborere biri mu by'ingenzi. Ubuvugizi SSYB ikora ibikora ishingiye ku bushakashatsi, hakifashishwa amakuru y'impamo, ibimenyetso nyabyo ndetse n'imibare ifatika. Bwana Jean-Claude Ngendandumwe n'umunyabanga nshingwabikorwa w'ihuriro SSYB. SSYB nk'indi miryango ya societe civile nayo ntabwo yasigaye inyuma mu gutanga umusanzu wayo kugira ngo irebe ko yatanga umuganda muri urwo rugamba rwo kurwanya COVID, ikwirakwizwa ryayo ndetse n'ubwandu. Hari ibikorwa bitandukanye yakoze haba mu mujyi wa Kigali ndetse haba no mu karere ka Kirehe. Mu mujyi wa Kigali higeze kugaragara umubare munini w'abanduye COVID,
CSIB nayo yegereye abafatanyabikorwa batandukanye, tugerageza gushaka amikoro yo kuba twafasha abo bantu bagizweho izo ngaruka za covid. Twibanze cyane cyane ku karere ka Kicukiro, aho mu murenge wa Kigarama cyane cyane mu mudugudu wa Nyenyeri hari ahantu bita mu Gihene, hatuwe hari ubucucike bukabije, hatuwe n'abantu benshi, ahanini aba badamu bacuruza imbuto cyangwa se imboga, abo mu Kinyarwanda dukunze kwita gucururiza ku gataro. Muri abo badamu birumvikana ko babona ifunguro ari uko uwo munsi bacuruje. Igihe rero hari izo gahunda ya guma mu rugo, ubwo birumvikana ko no kubona ibibatunga byari bigoye, ariko cyane twe icyo twibanzeho ni ukureba ko twabagezaho byibuze ibikoresho by'isuku bikubiyemo hand sanitizer, amasabuni ndetse n'udupfukamunwa, kugira ngo nibajya no kuzunguza agataro bagende bafite isuku, bakarabye, ndetse kugira birinde ubwo bwandu bakoresheje niyo hand sanitizer, ariko bafite n'ako gapfukamunwa. Ku bufatanye n'ubuyobozi bw'umurenge ndetse n'akagari ka Bwerankori, twibanze cyane ku mudugudu wa Nyenyeri. Hari agace gatuwemo n'abantu benshi, higanjemo abagore bazunguza agataro. Ubuzima ntabwo bwari bworoshye muri icyo gihe, ko birumvikana ko bari muri gahunda ya guma mu rugo, birumvikana ko kuzunguza agataro byari bigoye, nubwo rimwe na rimwe biyiba bakanyura mu makarito atandukanye, ariko abadafite udupfukamunwa, badafite isuku rihagije, byari bikomeye. Twashatse imodoka ifite n'indangururamajwi igenda inyura muri uwo mudugudu inyura mu murenge wa Kigarama, ariko twibanda cyane muri utwo duce dutuwemo n'abantu bashobora kuba bataragezweho n'ubukangurambaga buhagije. Niho twavuze mu mudugudu wa Nyenyeri, mu gace aho bita mu Gihene, ndetse n'agace ka Butare hagaragayemo abantu benshi bari banduye icyo cyorezo. Ibyo ntabwo byakozwe muri Kicukiro gusa, kuko no mu karere ka Kirehe hari abahinzi bageze ku 3,000 bahinga igishanga cya Cyunuzi, abahinzi b'umuceri. Nabo hari ikibazo ko uburyo bakomeza muri iyo mirimo yabo yo guhinga umuceri nibyo ntabwo byahagaze, ariko amahirwe cyangwa se ibyago byo kwandura icyo cyorezo cya covid yari hejuru. Rumvikana ko guhinga abantu baba begeranye, gusarura abantu baba begeranye, imirimo itandukanye y'ubuhinzi haba mu buhunikiro abantu baba begeranye. Niyo mpamvu nabo twabatekerejeho, nabo tubagezaho ubwo bukangurambaga. Iyo modoka ifite indangururamajwi igenda ibabwira ati nyamuneka icyorezo kirahari, tunababwira n'uburyo muri iyo mirimo yabo y'ubuhinzi nubwo itahagarara, ariko bashobora kuyikora mu buryo nanone birinda icyo cyorezo kugira batacyandura. Usibye ubwo butumwa bw'ubukangurambaga, nabo twabagejejeho ibikoresho by'isuku birimo n'udupfukamunwa ndetse n'amasabuni. Ibyo bikorwa bya mbere byari mu kunganira leta muri gahunda yayo yo ku mibereho myiza y'abaturage, ariko ibyo nanone ntabwo byibagiza igikorwa cy'ubuvugizi cy'imiryango sosiyete sivile. Mu gihe birumvikana leta yasohora amabwiriza y'uburyo abantu bagomba kwitwara no kwirinda icyo cyorezo cya covid, hari amabwiriza menshi yagiye atanga ku rwego rw'igihugu, ariko ku rwego rw'uturere ugasanga ntabwo bihuza. Buri karere gasa naho
kongeraho andi mabwiriza yako, ndetse n'umujyi wa Kigali akagiraho amabwiriza yako, abaturage ugasanga ntabwo bari bumenye neza ayo bari bukurikize n'ayahe, ayo bari bureke n'ayahe, ku buryo wasanga n'aya mabwiriza ava mu turere yaba anakarishye cyane kuruta nayo yabatanzwe ku rwego rw'igihugu. Ahenshi ugasanga anabangamira abaturage mu buryo butandukanye. Ubwo twishize hamwe n'indi miryango ya societe civile, twandikira ibiro bya Minisitiri w'Intebe kugira ngo harebwe uburyo ayo mabwiriza yahuzwa, umurongo ukaba umwe, kugira ngo abantu barusheho kuyakurikiza mu buryo busa n'aho ari bumwe. Ntihabe amabwiriza y'akarere ka Kicukiro, haba amabwiriza y'akarere ka Gasabo, haba amabwiriza y'akarere ka uturere dutandukanye. Ubwo ni muri urwo rwego twasabye Minisitiri w'Intebe ko bagerageza guhuza amabwiriza kugira birusheho no korohera abaturarwanda kuyakurikiza. Kandi ni amahire kuko ubusabe bwacu yarabyumvise, ngira hari n'ingamba zagiye zifatwa zijyanye no mu byo twari twasabye. Ihuriro ry'imiryango ya Societe Civile Nyarwanda rigizwe n'amahuriro y'imwe mu miryango nyarwanda itari ya leta. Inshingano yaryo ni uguhagararira abanyamuryango mu gikorwa cyo kuborohereza kugira uruhare mu iterambere rirambye binyuze mu biganiro byubaka, impaka n'ubuvugizi ku rwego rw'igihugu ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Nitwa Dr. Joseph Nkurunziza Ryarasa, nkaba ndi umuyobozi wa Never Again Rwanda, ariko muri societe civile hari n'izindi nshingano mfite ko zijyanye no kuba umuyobozi wa platform ihuza societe civile nyarwanda. Mu kwezi kwa 9 aho imiryango igeze kuri 13 yishize hamwe, irangajwe imbere n'umuryango ugize platform. Bashyize hamwe icyegeranyo gifite icyo bisaba leta kugira ngo irebe uburyo yagerageza gushyiramo ingufu no kunoza n'ubufatanye kugira ngo iki cyorezo cya COVID turebe ukuntu twafatanyiriza hamwe kugira ngo tugihashye, ariko no kugira ngo imibereho y'abaturage nayo ikomeze. Ngira ngo bimwe byari muri ubwo busabe harimo kugira ngo yuko ubusanzwe ibyemezo dukurikiza ibijyanye no kwirinda COVID ni ibyemezo byafatiwe mu nama y'abaminisitiri, ariko ubwo wasanga ko hari inzego nyinshi, hari uburere, imirenge, urwego rushinzwe ubukungu RDB, bose bagenaga bashyiraho amabwiriza atandukanye, ugasanga bishobora guteza kutajyana imyumvire itandukanye. Icyo nicyo nyamukuru cyari muri ubwo busabe. Ikindi cyari ibijyanye no gupima. Icyo gihe basaba ko abajya gukora amanama aribo bonyine bapimwa, kandi hari ahantu henshi hahurira abantu. Icyo navuga ni uko bisa nk'aho ubusabe bwagiye busubizwa mu byemezo byagiye bikurikira
amatangazo akurikira yatangiwe, twabonye inzego zibishinzwe RDB sinya na Mega sinya na Minaroke, uturere n'imirenge n'utugari dutandukanye ntabwo bongeye gukomeza gutanga amatangazo mu buryo butandukanye. Bivuze ko ubusabe bwarumvikanywe, kandi ubu ngubu murabona ko nibura ibintu biriho bigenda neza. Amabwiriza y'inama ya minisitiri yasohotse, asakazwa ku mbuga nkoranyambaga, akoherezwa ku turere, uturere tukayimanika, imirenge ikamanika, hose abantu bagasoma bakamenya uko bagomba gukurikiza ingamba zo kwirinda covid. Ikindi ni uko ubu inama iyo ari yo yose igiye kuba, abantu bakaba bipimishije, n'abari bukore ubukwe nabo bagomba kuba bipimishije. Ibyo byose ni ukugira ngo dukomeze kwirinda covid. So navuga ko muri make ubusabe kandi ko n'ibyo byose bituruka ku buryo dukorana twunganira na leta, kubera ko sosiyete sivile ntabwo yakora yonyine, ntabwo wajya munsi y'igiti ngo ukore. Ku isi hose leta igomba gukorana na sosiyete sivile, igomba gukorana na leta, kandi na leta nayo igomba gukorana na sosiyete sivile, kubera ko leta ntabwo iba iri hose. Leta aho itari haba hari sosiyete sivile, kandi n'ubundi busanzwe sosiyete sivile ni ijwi ry'abafite intege nke. So ariko kubera iyo mikoranire myiza twunganira leta, ugasanga hari imbogamizi tubiganiriyeho. Ikibazo iyo kiri muri politiki runaka, mu zindi ndimi aho bizo bita police, tukabiganiraho, byose tubona bigenda bijya mu buryo, kubera ko twese icyo tugamije ni neza y'umuturage, kandi na leta yihaye imiyoborere y'igihugu cyacu ni umuturage ku isonga. Ibi byose byo dukora ni uko tuba tugomba kuba twashyize umuturage imbere ya byose. Nyuma yo kumva ibikorwa bitandukanye imiryango yakoze, hari n'ingamba imiryango yafashe, ndetse abayobozi bakaba baratanze n'impanuro kugira ngo uru rugamba rukomeze kurwanywa COVID-19 izasigare ari amateka mu Rwagasabo. Ubutumwa bwihariye ni ubutumwa busobanutse, n'ubundi bwo badukangurira inzego za leta, cyane cyane z'ubuzima, ziriya ngamba badushyiriraho. Icyo nabakangurira ni ukugira ngo baziteho, bo kubisuzugura. Njya mbona abantu bamwe na bamwe bavuga ngo covid, ngo mbese babigize ibintu bimeze batabifashe nk'ibintu bikomeye. Waganira n'umuntu akakubwira ngo ariko haryo ubundi ngo covid buriya ngo reka nkubaze wowe ujijutse ngo buriya ko kwibaho. Ukumva rero hari abantu batekereza gutyo. Abanyamuryango bacu rero tubakangurira kubyitaho, ndetse urabona bo baba ari abantu bakuze, bakajya bahana impanuro n'abatoya babakikije bari hafi aho, n'abandi babona batabyitayeho, bakitwararika cyane cyane ko bose hafi ya bose bageze mu zabukuru. Buriya abanyamuryango bacu nka 1/2 bari hejuru y'imyaka 65. Urumva rero ni abantu bugarijwe, ariko tubabwira kwirinda, kugerageza kubyumva, bakagira imyumvire ijyanye nabyo, bakirinda, bakitwararika, kuko twabonye ko, kandi twese turabizi, tumaze kubona ko umuntu agira uruhare rukomeye cyane kugira ngo atandura kurusha n'ibindi byose. Niwe wenyine ushobora kwirinda kandi agafasha n'abandi, cyane cyane bari abakuze bashobora no gutanga impanuro. Tubakangurira kubyitaho, baganahanura n'abana n'abandi bantu baturanye. Kugeza ubu ngubu rero nta banyamuryango benshi nubwo bakuze, ni bake, hariho abamaze kwicwa na covid bakeya, ariko turakomeza kubikurikirana no kubabwira kugira ngo bakomeze bitwararike kandi bashyizeho umwete. Ni inshingano ya buri umwe wese rero
ni nayo mpamvu twemera ko tugomba gushyira ingufu kugira ngo umuntu asobanukirwe, ntabikore kubera ko yumva yuko polisi yabimutegetse, ahubwo yumve ko ari ukwirinda, ari ukurinda umuryango we, ari ukurinda igihugu, kandi bizatuma twese nidufatikanya tukirinda zimwe mu ngeso zishobora gutuma icyorezo gikomeza gukwirakwira, bizatuma tuva muri bino byago twongera dusubire mu bundi buzima busanzwe igihe cyavuga. Birumvikana ko kino cyorezo kugira ngo tukirwanye tugihashye birasaba ingufu za buri wese. Ndasaba n'indi miryango, ndabizi ko n'ubundi ifite ibyo ikora kugira ngo dukomeze urugamba, dukomeze turwanye. Ndabizi ko covid yadutunguye natwe, hakazamo ingamba zo gukorera mu rugo, hakazamo n'ubundi buryo, ariko dufite n'ikoranabuhanga ryaduhaye uburyo dushobora gukora aho turi hose. Dushobora gukomeza kwigisha bwa bumenyi ufite, kwigisha abantu kwirinda covid, ukafasha abakozi kuntu bakwirinda ya matsinda usanzwe ufasha y'abatishoboye, ukamenya ko covid noneho yatumye basubira inyuma cyane. Nifuza no gusaba yuko twakora ubushakashatsi. Icyorezo kirahari, ariko nubwo mvuze ko kizarangira vuba, kizarangira gisize ingaruka. Izo ngaruka dukeneye gufatanya gukomeza kuzirwanya. Dukeneye kumenya kizadusiga duhagaze gute. Ese vulnerability cyangwa se kwa kutishobora kwiyongereye ni gute twafatanya, ni gute twakwegera inzego. Hari uburyo bikora ahantu nko nari mbivuze, gukurikirana ngo turebe ingamba zifatwa, niba ntawe wenda zahungabanya, kugira ngo turusheho gukora ubuvugizi, haba gukomera ubuzima bwacu, ariko ntitugire umuntu n'umwe iki cyorezo cyahutaza kikamusiga mu buryo atakwishobora. Tugomba gufatanya ngo turebe uburyo twakomeza guhangana n'ingaruka zizasigwa na covid, kuko mu by'ukuri nubwo covid nk'indwara yahagarara kwandura, aho dusize iyi myaka hafi 2 nta kintu gikorwa, hari abantu izaba yarahungabanyije bazakenerwa ko dutekereza ku ngamba na gahunda zacu dukora nk'imiryango, tukareba uburyo mu by'ukuri zisubiza, zitanga uruhare, zigira icyo zitanga mu gusubiza izi ngaruka zatewe na covid-19. By'umwihariko ndabanza nshimira abafatanyabikorwa bacu, by'umwihariko ba partners mu development dukorana. Kabiri cyangwa se by'umwihariko nshimira guverinoma y'u Rwanda uburyo yitanga, nshimira abaganga, nshimira Minisiteri y'Ubuzima, nshimira ikigo cy'ubuvuzi, uburyo ubona abantu bataryama. Ariko nanone nongera gusaba yuko abanyarwanda dukwiye kubigira ibyacu. Ntabwo mu by'ukuri kino cyorezo dukwiye kugifata nk'aho ari ikintu cyo gukinisha. Ntabwo abantu bakwiye kugikinisha, ntabwo abantu bakwiye rwose no gutekereza gukinisha covid ngo barangare cyangwa se bakore ibidakwiye gukorwa. Ibintu byose birashoboka. Ari ubukwe uzaburongora nibigenda neza, niba ari inzoga genda uziguru zijyane iwawe uzinywera iwawe, ariko cika ku kabari. Abantu bakora za anniversaire rwose imyaka buri munsi ihoraho, turabasaba rwose bahagarika ibyo bintu byo kujya mu bupate budasobanutse, kubera yuko uhamagara abantu bakaza mukanduzanye, ukagenda ukabuyurutsa igihugu cyose. Ibirori ntabwo bizashira rwose, bizakomeza bibeho, gusurana bizakomeza bibeho, ariko uyu munsi dufite ikibazo tudakwiye kujenjekera. Ibintu byose bihari byiza bizakomeza bibeho, ariko bizaba uko tufite ubuzima. Hanyuma societe civile rero tugiye gushyira hamwe by'umwihariko kugira ngo dushobore gushyigikira izi gahunda zo kurwanya covid twivuye inyuma. Byasaba yuko dushyira hamwe imbaraga, tukagira ama coalition afite imbaraga kugira ngo dushobore gukora ibikorwa bitandukanye. Abari mu kuri za measures, abashaka gutanga support ifatika, twese dushyira hamwe kugira ngo byose bikunde. Imiryango ya societe civile nubwo ahanini dukora ubuvugizi, ariko ubuvugizi bugomba kuza bwunganira ibindi bikorwa. Imiryango ya societe civile rero itandukanye, ngira murazi ko nk'imiryango ya SSIB ndetse n'indi miryango igira uruhare rukomeye mu bikorwa, muri gahunda zo kurwanya ubukene, muri gahunda z'iterambere, muri gahunda z'imibereho myiza. Ariko niyo cyorezo kije, ntabwo imiryango ya societe civile yari gusigara inyuma cyangwa se ngo yumve ko bitayireba. Nabyo biri mu nshingano zayo gukomeza gufatanya na leta, kunganira leta mu bikorwa bitandukanye, gutanga umusanzu wayo muri ibyo bikorwa bitandukanye, byaba ibyo kwirinda icyo cyorezo. Irwo ni uruhare rukomeye imiryango ya societe civile yakoze mu turere dutandukanye no mu bihe bitandukanye, kandi n'ubu igikomeza. Ngira muribuka ko nk'akarere ka Nyagatare nako kigeze kwiyambaza ihuriro rya SSIB nk'umufatanyabikorwa. Natwe
tukangurira abanyamuryango batandukanye ba SOSWAYB gutanga inkunga yabo, ko bari badusabye ko byibuze twabafasha kubona za kandagira ukarabe kugira ngo abantu barusheho kugira isuku rihagije. Murazi ko isuku ni kimwe mu bikorwa, ni kimwe mu bintu byifashishwa mu kurwanya icyo cyorezo cya covid. Ubwo twashoboye kusanya inkunga, tugura za kandagira ukarabe, tuzishikiriza akarere ka Nyagatare, kazishyira ahantu hatandukanye abaturage. Izo kandagira ukarabe zikabafasha muri iyo gahunda yo kugira isuku rihagije. Urugamba rwo kurwanya covid ntabwo rwaharirwa umuntu umwe, ntabwo rwaharirwa leta, kuko urwo rugamba turarufatanije, kuko niyo ruteye ntawe rusiga inyuma. Ubwo rero natwe tufite iryo shema ryo kuba abafatanyabikorwa muri iyo gahunda yo gukomeza gukangurira abanyarwanda gukomeza kwirinda iki cyorezo. Ngira murabona ko ntabwo aho cyageze ntawe gisiga, ntabwo ngo kirafatiwe kirekuyo. Urugamba ni urugamba abantu bagomba gufatanya bose, buri wese mu bushobozi bwe, buri wese uko ashoboye, nta muganda uba muto. Ubwo societe civile itanga umuganda ishoboye, kandi uwo muganda ntabwo ari muto muri urwo rugamba rwo kurwanya covid, kuko ngira murazi ko imiryango ya societe civile iri ahantu hatandukanye, mu turere dutandukanye, mu duce dutandukanye. Ubwo iyo dutanze uwo musanzu wacu, haba mu bukangurambaga, haba mu gutanga ibikorwa bifatika, ngira uwo musanzu ugera kuri benshi kandi mu gihe gito. Uwo ni umusanzu rero uhoraho, ntabwo ari covid, kuko ntawe uzi ngo izamara igihe kingana gitya. Ni urugamba ruhoraho kandi rukomeza, kandi twizeye ko tuzarutsinda mu bufatanye n'inzego zitandukanye. Ibihe nk'ibi ngibi bya corona, bya covid, by'icyorezo nk'iki ngiki bisaba gufata ingamba zihari, ariko hafatwa izo ngamba byagira gute? Byagombye gufatwa ariko mu buryo butari ubwo kurengera cyangwa se ngo bujye guhutaza uburenganzira bw'ibanze abantu bafite, ndetse n'imbaraga zikoreshwa zikaba ari imbaraga wavuga ko zigereranije, ziri proportionnel mu by'ukuri n'ikibazo gihari, kugira ngo hatabaho kurengera cyangwa se ngo ubuzima buhagarare burundu, usange hitwajwe wenda izo mpamvu, ariko usanga ubuzima burahagaze, cyangwa se n'uburenganzira bw'ibanze abantu batakabaye bavutswa barabuvukijwe. Ubutumwa tubaha nubwo covid ntabwo yagiye, iracyahari, igenda igabanyuka, ariko iracyahari, nta kudohoka. Bakomeze bubahirije ingamba igihugu cyacu kirimo kuduha. Ibyo duhamikagira yashoboye kubaha na leta nayo hari ibyo yatanze, ndetse n'imiryango y'ibyo yatanze babibyaza umusaruro, babifate neza. Ababonye ibiribwa, ababonye ibikoresho, ababonye akazi, kuko dufite n'ibikorwa mu turere bitanga akazi, bazabifate neza kugira ngo bikomeze babesheho. Ariko ingamba zo kurwanya covid bakomeze umurego, ntizizagabanyuke rwose. Hagomba ubufatanye hagati y'imiryango yacu, inzego z'ibanze n'abanyarwanda bose. Tugomba kwishyira hamwe kugira ngo tugire imbaraga zo kurwanya kino cyorezo. Tudashyize hamwe ntabwo twagitsinda, ariko dushyize hamwe twagitsinda. Ntitwumve ko bireba leta gusa n'inzego z'ibanze, twe twegereye abaturage nk'imiryango, kandi dukorana nabo umunsi ku munsi, kandi batwibonamo. Ni ngombwa ko dushyiramo imbaraga zikwiye, bityo ahubwo turi leta ikoroherwa, ntize kuhakora ubukangurambaga kandi duhari, ntize kuhatanga inyongera z'ibiribwa kandi natwe tubifite. Nkumva rero twese tugomba gusananirana, tugashyira hamwe, icyo buri wese arushije undi agatera ingabo mu bitugu umuturage. Hirya y'ibyo rero by'ubukangurambaga, navuga ngo n'ubushobozi bubonetse kuba bufite kunganira abaturage, kuko hagiye hazamo ibintu byaguma mu rugo, imirimo ntigende neza, usanga ubukungu bw'abantu bwarahungabanye. Ni byiza rero ko tubatera ingabo mu bitugu kugira ngo bakomeze bagire icyizere cyo kubaho kandi babeho neza. Ni igikorwa gikwiye ubufatanye, ko ntabwo ari igikorwa cy'umuntu umwe, ntabwo ari igikorwa cy'urwego rumwe, ntabwo ari igikorwa twaharira guverinoma. Ni igikorwa yaba guverinoma, yaba abikorera ku giti cyabo, yaba societe civile, twese twafatanya tukajyanamo, tugafasha abaturage twese turebera kwirinda ubwabo no kurinda abandi, kugira ngo iyi ndwara idakomeza gukwira
kuko ingaruka zayo zazatugora twese. Dufatanye, nibwo butumwa natanga, buri wese ku giti cye agira uruhare rwe, natwe nk'imiryango nk'inzego zinyuranye tugira uruhare rwacu. Ubutumwa tubaha bukubiye mu butumwa mu buryo bubiri. Hari ubutumwa ku nzego dufatanije za leta, kurushaho kumva ko imiryango itari ya leta muri uru rugamba bari iruhande bafatanije mu rwego rwo guhashya kino cyorezo binyuze mu bikorwa bitandukanye iyi miryango iriho ikora. Ubwo bufatanye rero bugomba gukomeza kuturanga kugira ngo dutahirize umugozi umwe mu rwego rwo guhashya kino cyorezo. Ubundi butumwa ni ku banyamuryango cyangwa se ku bagenerwabikorwa, nuko bakomeza kwirinda iki cyorezo. Icyorezo kigenda gihindagura isura, ubu urumva hajemo covid delta n'ibindi, urumva ni ukuvuga ngo bwa butumwa bwo kwirinda turiho turakomeza, ubukangurambaga kubukomeza, twaba tunyuze ku mbuga nkoranyambaga, haba no mu nama zitandukanye mu gihe inama zari zikidukundira, kugira ngo barusheho gukomeza kwirinda bakurikiza amabwiriza duhabwa na Minisiteri y'Ubuzima. Ikindi ni ukurushaho kumva ko ubuzima ni ikintu gikomeye, mu gihe tudafite ubuzima n'ibindi ntitwabigeraho. Ni ngombwa rero ko tubyumva tukumva ko biri mu nyungu zacu nk'Abanyarwanda, kandi dufatanije twese iki cyorezo tuzagihashya. Tuba dukwiriye ku munsi ku wundi kuba dukorana n'abaturage na za nzego n'inzego za leta, duhanahana amakuru. Ikindi dukwiriye kubaka icyizere hagati ya societe civile, hagati y'umuturage na hagati y'inzego za leta. Abantu ntibakibwire ko wenda societe civile ishinzwe kureba ibitagenda gusa, ariko twese turi Abanyarwanda. Iki gihugu twese tukirimo, tukibyariyemo, turimo turarera abana, turabavandimwe. Ni inshingano ya buri munyarwanda wese kugira ngo atange umusanzu kugira ngo iki gihugu tukigire neza, kugira ngo abazadukomokaho bazadushime bavuge ko abakurambere bacu bakoze neza. Hakeneye icyo cyizere, hakeneye ubufatanye kugira ngo twese dusanyire umugozi umwe wo kubaka iki gihugu. Urugamba ni urusangiwe, kandi burya ngo abishyize hamwe Imana irabasanga. Twese hamwe dukomeze twitwararike n'ingamba dukomeze tuzubahirize, dufatanye mu kurwanya COVID-19. Nta shiti tuzayitsinda. Imiryango nyarwanda itari ya leta ikomeje ubufatanye mu kurwanya COVID-19, kandi nk'abafatanyabikorwa ba leta iyi miryango ikomeje guterwa ishema n'ibyo yakoze kandi ikomeje gukora muri uru rugamba.